Nshuti bavandimwe, twongeye kubaha ikaze muri no byigisho. Imana ibahe umugisha. Tubashimiye ko mukomeje gukurikira ibi byigisho. Turimo turabaza ijambo ry'Imana ku by'inama y'agakiza yigaragarije mu ishusho, cyangwa se uko twakwiga inama y'agakiza mu ishusho Bibiliya yerekana y'abakuru 24, aho twibaza ngo ni bande, duhuriye he nabo, bahuriye he na Yesu, kandi kuki ari ingenzi ko tubiga, kuki ari ingenzi ko tumenya ibingibi, ndetse byose tukabyigamo inama y'agakiza cyangwa se umurimo wo gucungurwa kwacu. Mu cyigisho cyabanje twabonye neza ukuntu mwene muntu cyangwa se Adamu, inyoko muntu, twese twatakaje ubutware Imana yaturemanye. Tubona ukuntu twabugushe Satani nawe ubwe Yesu ajya kuza yari abizi neza ko ari umutware w'iyi si, ariko Yesu, ijambo ry'Imana ryatweretse ko yaje kwambara ubumuntu kugira ngo ahinduke mwene wacu wa bugufi. Kubera iki? Kuko mu Balewi hari handitse yuko umuntu wagurishije gakondo ye kugira ngo ayisubizwe byasabaga ko mwene wabo wa bugufi aza kumucungura. Ijambo twabonye ryitwa Goel ritari ugucungura nko kujya kugura ikintu gisanzwe, ahubwo ni ugusubiza umuntu ikintu gihwanye n'ubugingo. Dukomeje mu ijambo ry'Imana, twabonye yuko ijambo ry'Imana ritwereka ko Satani yari azi ikizanye Yesu, kuko igihe umuntu yacumuraga mu Itangiriro 3:15, Satani yumvise isezerano ryo gucungurwa, yakomeje kuribika mu bitekerezo bye. Abonye Yesu yaramumenye. Muri Mariko babitubwiye, abadayimoni babwiye Yesu ngo turakuzi, uruwera w'Imana. Yesu rero aje mu isi, yageragejwe. Twabonye uburyo bune Satani yanyuzemo kugira ngo amugushe, cyangwa se umurimo amunanize kugeza ubwo gucungura kwacu kudashoboye. Ariko ijambo ry'Imana ryatweretse neza yuko Yesu yemeye gutsinda ibyo bintu byose, maze atugira ku musaraba, aradupfira, noneho tubona agakiza. Ikibazo twasigaranye ni iki rero? Yesu ari ku musaraba, ijambo ry'Imana ryatubwiye ko hari abantu bazutse. Matayo 27:51 ugakomeza, hatubwiye ko hari abantu bazutse Yesu ari ku musaraba. Kimwe mu bitangaza byabaye Yesu atanga, hari abantu bazutse ari ku musaraba. None ikibazo twibashije ni iki ngiki mu cyigisho cya mbere: mbese abo bantu bazutse baba ari bo bakuru 24? Turacyakomeje ibyo gucungurwa kwacu. Nta gucungurwa kwacu kwarangira ariya ku musaraba, kuko Kristo yagombaga no kujya kwiyereka Imana Data kugira ngo arebe ko igitambo cye cyemewe. Murabyibuka Mariya ari ku gituro, maze Yesu akamwiyereka. Mariya ashatse gukora kuri Yesu, Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko ntarajya kwa Data. None ikibazo, twaba hari ahantu muri Bibiliya twaba dushobora gusobanukirwa ibyakurikiye nyuma yo kuzuka kwa Kristo? Muri kino cyigisho ndabareka kugira ngo dukomereze aho twarangirije icya mbere, aho tujye kwibaza ngo Kristo amaze kuzuka byagenze gute. Reka twiragize Imana maze dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, tugushimiye yuko udukunda. Urukundo dukunda warugaragaje ku musaraba ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Tugushimiye yuko umaze kuzuka wavuze yuko usubiranye ubutware. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twabonye yuko wemeye kunesha ibigeragezo byinshi ku bwacu, none wasubiye mu ijuru. Turacyakomeza kugusaba kugira ngo ubwo wadusobanuriye iby'amateka abanza yo gucungurwa kwacu, turakwinze kugira ngo ukomeze unadusobanurire ibyakurikiye. Ese byagenze gute? Dukeneye kumenya, atari kugira ngo dushire amatsiko, ahubwo dukeneye kumenya, kuko ibyo tumenya biratuma kwizera kwacu gukura, biratuma dushikama mu byo ijambo ryawe rishaka ko twamenya. Uze utwigishe, uce bugufi imitima yacu, kandi Mwuka Wera atuyobore ku musozi w'icyigisho, udutere kwihana, udutere kugukunda no kuguhindukirira. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Yesu ajya kuza mu isi, muri iyo ntambara twabonye mu cyigisho cya mbere yo guhangana na Satani, yabibwiye Imana Data, abibwira Mwuka Wera, abibwira abamarayika, arababwira ati ngiye kujya guhangana na Satani, ngiye kujya kumwaka umunyago w'abantu banjye yatwaye, maze igihe nikigera nimara kunesha arabasezerana ati nzagaruka. Yari yarabasezeraniye, nk'uko natwe ajya kujya mu ijuru muri Yohana 14 yadusezeraniye ati ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi, iyaba adahari mbabibabwiye ko ngiye kubategura hanyu, kandi ubwo ngiye kubategura hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye kugira ngo aho ndi namwe muzabe. Yesu yadusezeraniye ko azagaruka. Abantu benshi ntabwo bizera ko Yesu azagaruka, ariko ndababwiza ukuri, Kristo azagaruka.
ndetse ntabwo bigitinze ari hafi kugaruka, ndetse agiye kugaruka vuba cyane. Imana ishimwe yuko Kristo, kimwe mu bintu byatwizeza ko azagaruka ni uko abantu bose bazi ko Yesu yabaye ku isi. Tugiye kureba rero, Yesu yari yasezeraniye abamarayika ko azagaruka, yari yasezeraniye Imana Data ko azagaruka. Nyuma yo kuzuka yari yarababwiye ati nzagaruka. None se mu ijambo ry'Imana haba hari ahantu hatubwira ibyabaye Yesu amaze kuzuka? Mu yandi magambo, Yesu kugira ngo asohoze isezerano ry'uko azasubira mu ijuru, haba hari ahantu dufite amakuru atubwira ibyabaye Yesu asubira mu ijuru? Ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe ryaduhishe. Yesu yavuze ko nta kintu na kimwe yigeze akora mu rwihisho. Iyo twize ijambo ry'Imana dufite guca bugufi, dufite gusenga, tuyobowe na Mwuka w'Imana, ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe ritadusobanurira. Murabizi neza ko Bibiliya bivuze yuko nta kintu na kimwe Imana izakora itabanje guhishurira abagaragu bayo ibihishwe byayo. Igitabo cy'Ibyahishwe igice cya 4 kigiye kudusobanurira ibyabereye mu ijuru Kristo amaze kuzuka. Reka dusome duhere ku murongo wa mbere. Ibyahishwe igice cya 4 umurongo wa mbere haranditse ngo: Yohana yerekwa intebe y'ubwami. Hanyuma y'ibyo ngiye kubona, mbona mu ijuru urugi rukinguye, kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda, rimbwira riti: zamuka uze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma. Hanyuma y'iki? Hanyuma y'ubutumwa bw'amatora 7 yari amaze kubona. Umurongo wa 2: muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Uwari uyicayeho yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'iryitwa sarudiyo, kandi umukororombya wari ugose iyo ntebe usa na simaragido. Tukiri ahangaha reka tugire ibintu 2 cyangwa se 3 turebamo. Icya mbere, Yohana ikintu yabonye ni uko yabonye mu ijuru urugi rukinguye. Ntabwo yabonye urugi rujya mu ijuru, ahubwo yabonye urugi ruri mu ijuru, urwo rugi rukinguye. Bivuga yuko ibintu tugiye kurebera muri kino gice cya 4 cy'ibyahishuwe ni ibintu biri mu ijuru, ntabwo ari ibintu byari biri hagati y'isi n'ijuru. Oya, ni ibiri mu ijuru. Mu ijuru ikintu yabonye ni cyo ku murongo wa 2. Batubwiye yuko yabaye mu mwuka, maze agiye kubona abona iyi ntebe y'ubwami, donc intebe y'Imana, abona n'uyicayeho. Uyicayeho bakoshe umwe, ntabwo ari babiri. Baravuze bati mbona n'uyicayeho. Uwari uciyeho yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'iryitwa sarudiyo. Ni ukuvuga yuko ari n'amabuye y'umutuku, n'amabuye atukura cyane, byishaka kwerekana ko Imana ikikijwe n'umuriro nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Uwo muriro ushushanya urukundo rw'Imana. Mu ndirimbo ya Salomo 6:8 handitse yuko urukundo rumeze nk'umuriro. Urukundo Imana ikunda, urukundo rw'Imana ruyizengurutse, ni rwo rwigaragariza mu birimi by'umuriro. Dukomeje rero, ikindi yabonye ni uko yabonye hari n'umukororombya. Umukororombya ushushanya yuko igihe cy'imbabazi kigihari. Murabyibuka nko mu gihe cya Nowa, igihe Imana yarimbuzaga umwuzure, Imana ashyize umukororombya kugira yereke abantu yuko ibafitiye imbabazi. Kandi n'abarimbutse, burya barimbutse ku imbabazi z'Imana. Ntabwo barimbutse ku bw'umujinya, ntabwo barimbutse ku bw'ubugome, ahubwo barimbutse ku bw'urukundo rw'Imana. Natwe abazarimbuka muri kino gihe barimbuwe n'umuriro, bazabarimbuwe n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ruzabahobera, uwo muriro w'Imana uzabahatwara. Imana izabagira imbabazi nyinshi, bazarimbuka Imana biyibabaze. Mu rukundo rwayo Imana izemera ko bagenda kugira ngo icyaha cye gikomeza kuba ku isi. Ntabwo Imana izatuma barimburwa ku bw'umujinya, cyangwa se ku bw'urwango, cyangwa ku bw'amahane, cyangwa ku bw'umutima mubi Imana ifitiye abo bantu. Hano ku murongo wa 2 munyemerere tujyane umurongo ku murongo. Ku murongo wa 2 tubonye yuko Yohana yabonye uwari wicaye ku ntebe. Ariko reka mbabaze, Yesu amaze kuzuka, ko ari nabyo turi kwibaza, ijambo ry'Imana ritubwira yuko yahise yicarana n'Imana Data ku ntebe ye. Ibyahishwe igice cya 3:21 haranditse ngo: unesha, Ibyahishwe 3:21, unesha nzamuka nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicara na Data ku ntebe ye. Hano haragiye gutabyara ikibazo. Yesu amaze kunesha nk'uko twabonye ku musaraba, ijambo ry'Imana mu Byahishwe 3 hatweretse ko yahise yicarana n'Imana Data ku ntebe ye. None se kuki Yohana yerekwa mu Byahishwe igice cya 4 tubwiye yuko yagiye kubona abona ku ntebe hicaye umwe? Reka dukomeze dusome. Ibi biratwereka ko kuri ino ntebe Yohana ibintu ari kwerekwa, arimo arerekwa Imana Data hicaye, ariko Yesu atagenje gute? Atahicaye. Ninde wundi wari uri mu ijuru muri kino gihe? Umurongo wa 4: iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24.
Kuri izo ntebe mbona abakuru 24 bicayeho bambaye imyenda yera, no ku mitwe yabo bari bambaye amakamba y'izahabu. Hano hagiye kwitavuka ikindi kibazo. Iyo ntebe yari igoswe n'iki? Yari igoswe n'intebe 24. Kandi kuri izo ntebe haricaye abakuru 24 bicaye bambaye imyenda yera, no ku mitwe yabo bari bambayeho amakamba y'izahabu. Muribuka Adamu Imana imurema, twabisomye mu cyigisho cya mbere muri Zaburi igice cya 8, yuko Imana yamuhaye ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. N'abantu bakuru 24 tubwiwe neza yuko bicaye mu ijoro, bari bambaye amakamba ku mitwe yabo. Ariko hari umuntu tutarimo turabona muri kino gice. Kadukomeze dusome turebe ko ahari turi buze kumubona. 5. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza 7 yaka umuriro yamurikaga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza niyo myuka 7 y'Imana. Ntabwo mu ijuru ahantu Yohana arimo arerekerwa ibingibi, nubwo tuzi neza yuko Imana ituye ahera cyane, nubwo tuzi neza yuko Imana yicara ahera cyane, ahashushanywa n'ahandi umutambyi yajyaga rimwe mu mwaka, ariko ibintu Yohana ari kwerekwa ni ibintu byaberaga mu cyumba cyahitwa ahera. Kubera iki? Kuko ku 5 batubwiye yuko Yohana icyo yabonye, ntabwo yabonye isanduku y'isezerano, niyo yabaga ahera cyane, ntabwo yabonye abakerubi 2, ntabwo yabonye ubwiza bw'Imana nka Shekina bwabaga ahera cyane, ahubwo ikintu yabonye cyari kizengurutse aho ngaho nuko yabonye hari imyuka 7 y'Imana, kandi yahabonye igitereko cy'amatabaza. Igitereko cy'amatabaza cyitwa Lampadaus, niryo jambo ry'ikigira icyo bakoresheje. N'amatabaza nk'ari yatuzi, ni naryo jambo ryakoreshejwe bavuga ku gitereko cy'amatabaza cyabaga mu buturo bwera bwo mu isi. None murumva ntago ari imyuka 7 y'Imana. Imana agifite imyuka 7, ni umwuka umwe w'Imana, ahubwo 7 ni ukuvuga ibyuzuye. Muzabisoma mu gitabo cya Yesaya igice cya 11:2, bavuga kuri Shami, bavuga kuri Kristo, imyuka y'Imana yagombaga kuba ifite. Yari afite imyuka 7. Si uko Yesu yari afite imyuka 7, ahubwo yari afite umwuka w'Imana umwe wigaragaza mu buryo 7, harimo kubaha Imana, kumvira Imana n'ibindi. Muraza kubisoma mu gitabo cya Yesaya igice cya 11:2 gukomeza. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko ubuturo bwari bufite ibyumba 3. Hari icyumba cya mbere cyitwaga mu rugo, ariho habaga igicaniro cy'ibitambo, hakabaho n'igikarabiro. Hari icyumba cya kabiri cyitwaga ahera, aho umutambyi yashobora kwinjira kenshi gashoboka ku munsi. Muri icyo cyumba cyitwa ahera hari ameza y'imitsima, hakaba igicaniro cy'imibavu, hakaba n'igitereko cy'amatabaza. Aho ngaho dushingiye kuri somo ryo mu Byashuwe 4:5 haratwereka yuko ibyo Yohana yerekwaga byaberaga muri kino cyumba. Kubera iki? Yesu Kristo yitamba mu cyisho cya mbere twabonye yuko umwana w'intama wa Pasika yashushanyaga igitambo cya Yesu. Kandi igitambo cya Yesu gishushanya ibyabereye ku gicaniro cy'ibitambo nyirizina. Murumva ko igicaniro cyo mu rugo cyitwaga igicaniro cy'ibitambo. Iyo umutambyi yavanaga, iyo umurimo wo ku gicaniro cy'ibitambo warangiraga, umurimo wakomerezaga ahera. Na Kristo niko amaze kuzuka yinjiye ahera. Reka tusome mu gitabo cy'Abaheburayo kugira ngo twumve neza uyu murimo Yohana yerekwaga ukuntu Imana itangaje. Yesu yari arimo arakurikiza igishushanyo cy'ibyo yatanze mu mvugo shusho y'ubuturo bwera. Abaheburayo 9:24, kuko Kristo atinjiye ahera haremwe n'intoki hasuraga hahandi h'ukuri, ahubwo yinjiye mu ijuru bwaho kugira ngo ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Ariko dusomye ku 12 w'iki gice tuhabona ikibazo kuko mu gusobanura Bibiliya yacu, Bibiliya yera surtout, tubona yuko hari kwibeshya kwabayeho. Wagira ngo Yesu yinjiye ahera ahita n'ahera cyane. Ibyo ngibyo bitabisenya ihame ry'umwaka wa 1844, bitabisenya ihame ry'ubuturo bwera nyirizina, nkaho Kristo yaba yarasimbutse umurimo w'ahera. Ariko ntabwo Yesu yasimbutse umurimo w'ahera. Usomye ku 12 haranditse ngo, kandi ntiyinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe risa n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Usomye isomo ku 12 w'Abaheburayo igice cya 9, wagira ngo Kristo amaze kutubonera gucungurwa yahise yinjira ahera cyane. Ariko siko bimeze. Usomye muri Bibiliya y'umwimerere, Bibiliya yitwa King James Version, bavuga yuko Kristo yinjiye ahera. Munyemerere mbasomere ayo magambo, biratuma twumva neza yuko habayeho ikibazo cyo gusemura. 12 Bibiliya yitwa King James Version banditse ngo, neither by the blood of goats or calves, but by his own blood he entered in once in the holy place, having obtained eternal redemption for us.
murumva he entered into the holy place. Amaze kutubona gucungurwa kw'iteka, Yesu yinjiye ahera, ntabwo ari ahera cyane. Iki ni ikindi kintu kitwereka yuko ibyo Yohana yabonye byari byo koko. Umurimo turimo turabona wabiri umurimo waberaga ahera. Ikimenyetso kitubwira ko ari umurimo waberaga ahera nuko Yohana yahabonye igitereko cy'iki cy'amatabaza ahari imyuka 7, kandi turaza kubona n'ikindi gihamya mu Byahishuwe igice cya 5. Turakibaza, none ko tumaze kubona mwuka wera, ko tumaze kubona abakuru 24, ko tumaze kubona Imana Data, Yesu yari ari hehe? Mu bintu byose Yohana yeretswe, duhere ku 2, yabonye intebe, abona uyicayeho. Ntabwo yabonye uyicayeho ari hamwe n'undi, oya, ahubwo yabonye uyicayeho nk'izina ry'umuntu mu bumwe byerekana Imana Data. Twabonye abakuru 24, twabonye mwuka wera nk'uko tubibonye, ariko ikibazo turi kwibaza, Yesu ari hehe muri kano kanya mu ijuru? Yamaze gutsinda, yamaze kwitamba ku musaraba, yamaze kuzuka, ariko se Kristo ari hehe? Reka dukomeze dusome hasi, wenda hari turaza kubona aho ari. Imbere y'iyo ntebe, tugeze ku 6, imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahure isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Tubonye ikindi kintu, ijambo ry'Imana tweretse yuko noneho ibi bizima, tubonyemo n'ikindi kintu bavuze ibizima nabyo si abantu, ariko niyo mpamvu mvuze ngo nkoresha imvugo shushaki umuntu ko mbuze ukundi kuntu mbita. Mu Cyongereza ndavuga ngo entities. Mu 6, imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahure, imbere y'iyo ntebe y'Imana isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Ubwo hari ikindi kintu tugiye kwiga. Ku 2 hari intebe n'uyicayeho, none inyuma y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4. Inyuma y'izo ntebe, hafi y'ibyo bizima hari intebe 24. Sinzi impamvu murakurura iyo shusho, mwihangane muyitekereze. Hari intebe n'uyicayeho. Ku 6 basi batwereka yuko nubwo ahabanje bari batubwiye abakuru 24, ariko batubwiye yuko hari ibizima mbere yuko haboneka abakuru 24. Ni ukuvuga ngo hari intebe n'uyicayeho ni Imana Data, inyuma y'iyo ntebe hari ibizima 4, inyuma y'ibyo bizima 4 nibwo haboneka abakuru 24. 7, ikizima cya mbere cyasaga n'intare, cya kabiri gisa n'ikimasa, cya gatatu cyari gifite amaso hasa naho umuntu, naho icya 4 cyasaga n'ikizu kiguruka. 8, ibyo bizima uko ari 4 byari bifite amababa 6 byuzuye amaso impande zose no mu nda, ntibiruhuka ku manywa na nijoro, ahubwo bihora bivuga biti uwera uwera uwera, Umwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho iteka ryose. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Ibi bizima bihora biramya Uwiteka Imana ishobora byose. Ibi bizima ni bande? Yesaya igice cya 6 turasoma dore ku 1, tugeze ku 3 haranditse ngo Imana yiyereka Yesaya, iramweza, iramutuma. Murumva yuko Yohana areba Umwami Imana mu byo yabonye, ntabwo abonye Imana gusa, yabonye n'abakuru 24 bari aho, abona n'ibizima. None Imana yiyereka Yesaya, reka turebe ibyo Yesaya yabonye niba bihwanye koko n'ibyo Yohana yabonye ari mu iyerekwa. Haranditse ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye Umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo. Umuserafi wese afite amababa 6, 2 yatwikirizaga mu maso he, ayandi 2 yatwikirizaga ibirenge bye, ayandi 2 yarayagurukishaga. Umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati, Uwiteka Nyiringabo arera, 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 isi yose yuzuye icyubahiro cye. Murumva yuko ibyo Yesaya yabonye bihwanye n'ibyo Yohana yabonye neza cyane. Kubera iki? Yesaya areba Umwami Imana yabonye akikijwe n'ibizima 4. Ibyo bizima 4 abyita abaserafi, kandi abo baserafi ngo barafite amababa 6, kandi nabo baramyaga Uwiteka ati arera, arera, arera. Yohana nawe areba Imana Data mu ijuru, yabonye Imana Data ikikijwe n'ibizima 4. Ibyo bizima 4 nubwo batatubwiye abari bo, ariko Yesaya atubwiye ko bitwa abaserafi. Kandi na Yohana babona barafite amababa 6, kandi bose bagasingiza Uwiteka ati uwera uwera uwera, niwe ukwiriye gusingizwa. Ndakibaza ikibazo, Yohana yerekwa muno yerekwa Imana Data ko yayibonye, abamarayika akababona, mwuka wera nko twamenye ku 5 akamubona, akabona n'ibindi biremwa byitwa abakuru 24. Yesu ari hehe? Abamarayika bari ko ntaho turumva bavugwa. 9 kadukomeze dusome. Iyo ibyo bizima bihaye iyicaye kuri iyo ntebe ihoraho iteka ryose, ibizima nibyo biri gukora uyu murimo.
icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, ba bakuru 24 bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe, bakaramya ihoraho iteka ryose, bakajugunya amakamba yabo imbere y'iyo ntebe bavuga bati: Mwami wacu, Mana yacu, ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari wowe waremye byose, igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse. Igice cya 4 cyose turakirangije, tutabonyemo ijambo Yesu, tutabonyemo abamarayika. Kubera ko abaserafi nubwo nabari umutwe w'abamarayika, ariko n'umutwe wihariye, n'umutwe wihariye, ntago ari ibihumbagiza inzovu, inshuro inzovu z'abamarayika. Kubera ko mu ijuru ntago batubwira yuko ari abamarayika 4 gusa, oya, ahubwo mu ijuru ari abamarayika benshi cyane batabasha kubarika. None abamarayika bari hehe? Yesu se we ari hehe? Yohana yereko kino gice cya 4 yakeretswe mbere yuko Yesu agaruka. Mu yandi magambo, Yesu amaze kutubonera gucungurwa ku iteka ryose nkuko twasomye mu Baheburayo, ijambo ry'Imana ritubwira yuko yari yarasezeraniye Imana Data wa twese, yarasezeraniye n'abamarayika ngo nzagaruka. Ariko mbere yuko agaruka, n'ubundi mu ijuru Imana Data isanzwe ibayo, abaserafi bari basanzwe bariyo, abamarayika bari basanzwe bariyo, abakuru 24 bari bahari, ndetse hari n'ibizima 4. Ariko tubonye ko abamarayika badahari. Bivuga yuko abamarayika hari ahantu bari bagiye, abamarayika inzovu, inshuro inzovu. Reka dukomeze twige, twambuke tujye mu gice cya 5 turebe abamarayika bari bagiye hehe. Abamarayika bari bagiye kwakira Umwami Imana, bari bagiye kwakira Yesu, kubera ko ijambo ry'Imana ryerekana ko Yesu yari agiye kuva mu isi, agiye kugaruka mu ijuru, mu birori byo kugira ngo yiyereke Imana Data, yerekane igitambo cyacu, yerekane ko igitambo cye cyabashije kwemerwa. Munyemerere nsubire inyuma turebe abantu Yohana tweretse bari mu ijuru mbere yuko Yesu ahagera. Mu cyigisho kibanza twabonye Yesu yaje mu isi araducungura. Mu yandi magambo, Yesu aje kuducungura, abamarayika bagumaga mu ijuru ntacyo bitwaye. Yesu amaze gupfira ku musaraba, hari abantu bazutse. Abo bantu bazutse akenshi nibo twita abakuru 24, ariko tukiri kuri kino cyigisho ibyo sibyo. Kubera iki? Kubera ko tubwiwe yuko mbere yuko aba bantu Yesu abatwara ngo bageze mu ijuru, ijambo ry'Imana twetse yuko na mbere yuko Yesu ubwe azamuka ngo asubire mu ijuru. Ibyo gice cya 4 gise kiduhakanira neza, gise kitwereka yuko mu ijuru hari Imana Data, hari abaserafi, hari Mwuka Wera ku 5, ndetse hari n'abakuru 24. Nta kuntu byashoboka ko bari abantu bazutse aribo bakwitwa abakuru 24 kandi Yesu ubwe ataraboneka mu ijuru, Yesu ubwo atarahagera, ndetse n'abamarayika baje kumwakira batarahagera. Ibyashice cya 5 kigiye kutwereka rero Yesu yaje kuboneka ryari. Yesu yaje kuboneka ryari? Mu ijuru hari igitaramo cy'indirimbo. Mu ijuru bari bafite ishimwe ryo kubona yuko Kristo yatsinze. Ibyashice cya 5 haranditse ngo: Mbonana iyicaye kuri ya ntebe, igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanyishijwe ibimenyetso 7 by'ubushishi. 2. Mbonana marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati: Ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanijwe? Tukira Yohana agikomeje kureba mu ijuru, agikomeje kureba muri icyo gitaramo kiri mu ijuru, abona igitabo gifatanyishijwe ibimenyetso 7. Ibyo bimenyetso 7 ni ukuvuga ibihe 7 cyangwa se ibihe byuzuye by'iteka ryose byo kugwa kwa mwene muntu, kuva kuri Adamu ukazigeza ku muntu wa nyuma uzacungurwa. Nibyo bimenyetso 7 byafatanyishije icyo gitabo. Kandi iki gitabo ni igitabo gitandukanye n'ibindi bitabo byose biri mu ijuru, ko ni igitabo kibitse amateka yose yo kuva kuri Adamu ukazageza ku muntu wa nyuma uzaba kuri iyi si. Ni igitabo gitandukanye n'igitabo cy'ubugingo, gitandukanye n'igitabo cy'urwibutso, gitandukanye n'ibindi bitabo. Umurongo wa 3. Ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Murumva yuko Yohana yumvise ijwi ribaza ngo ninde wabumbura iki gitabo? Ahari Yohana yagize ibyishimo aravuga ati hagiye kuboneka uri bumene iki gitabo, hagiye kuboneka uri ubasha kumena ibyo bimenyetso bifatanyije igitabo maze akibumbure. Bibiliya tubwiye ngo ntihaboneka umuntu n'umwe, bakoresheje ivugo isa na hari umuntu ariko si abantu, ntihaboneka uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Kubera iki? Mwibuke neza, nuko hari hakenewe mwene wacu wa bugufi
wumva kamere muntu uko imeze ubasha gusubiza mwene muntu gakondo yagenje gute? Yahoranye akamusubiza ubutware yahoranye. Umurongo wa 4 ni Yohana uri gutanga ubuhamya bwe, nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Yohana byaramubabaje, yagiye kubona Imana Data birayinaniye kubumbura icyo gitabo, kuko tubwiye ko ntihaboneka uwo mu ijuru. Abona Mwuka Wera biramunaniye kubumbura icyo gitabo. Abona ba bakuru 24, kuko twabwiye ko barahari imbere yuko Yesu ahagera, basanzwe bahari imbere yuko abacunguwe uriya munyago Kristo yajyanye bahagera, basanzwe bahari imbere yuko abamarayika basanzwe bahagera, ndetse n'abaserafi bari basanzwe bahari. Abona muri abo bantu bose bari mu ijuru, ndi gukoresha mvuga abantu ariko si abantu, nabuze ikinyarwanda cyiza cyatuma mvuga ibyo, nanone simbyita ibiremwa kuko Imana si ikiremwa, wenda ibindi byose ni ibiremwa ariko Imana si ikiremwa. Nabuze ikinyarwanda rero cyiza cyatuma mu byumvire muri iyo mvugo. Abo bose bari mu ijuru, habura numwe wamena icyo kimenyetso cy'ari magambo, habura numwe wabasha kumva kamere muntu uko nikoze kuva kuri Adamu, habura numwe wabasha gucungura mwene muntu kuva ku cyaha cya Adamu ukazageza ku nyoko muntu, ku muntu wanyuma uzabaho ku isi. Maze Yohana biramuriza, biramubaza cyane. Abona bo mu ijuru birabananiye, abona kubo mu isi birabananiye, nkuko twabyize mu cyiciro cya mbere yuko twese twakoze ibyaha nawe ashobora gucungura mugenzi we. Maze biramuriza, bimaze kumuriza, umurongo wa 5 mukurikire neza. Umwe muri ba bakuru arambwira ati, wirira, dore intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje, ngo abumbure igitabo amenye ibimenyetso birindwi gifatanyishijwe. Haleluya. Yohana, umwe mu bantu bamukomeje, ni umwe mu bakuru 24. Bivuga ngo yaramubwiye ngo, dore intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi agenje gute? Aranesheje. Mwibuke neza mu cyigisho cyabanje twabonye yuko Yesu afite kamere zingahe? Ebyiri. Afite kamere y'ubumana na kamere y'ubumuntu. Yiswe intare y'umuryango wa Yuda, ariko kandi yiswe n'igishyitsi cya Dawidi. Bivuga ngo n'igishyitsi cya Dawidi niwe waremye Dawidi, ariko kandi akomoka no mu muryango wa Yuda, mu rwego kugira ngo agire inyama n'amaraso, agire ubumuntu, agire kamere ya kimuntu. Yesu aboneka mu gice cya 5. Ni ukuvuga ngo Yesu yari amaze kugera mu ijuru, yaragiye kwereka Imana Data yuko kuva ku cyaha cya Adamu ukazageza ku cyaha cy'umuntu wa nyuma, amateka y'inyoko muntu yose abumbiwe muri we, kandi agiye kugaragaza yuko ibyaha abantu bazakora, ibyaha abantu bakoze n'abazavuka nyuma y'igitambo cye, agiye kugaragaza yuko igitambo cye kibasha kubacungura bigashoboka koko. Intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje. Kubera iki? Kuko niwe wenyine ugiye kuza kumena ibimenyetso, niwe wenyine ugiye kuza kugaragaza yuko nubwo umuntu yaguye, yamaze kwishyura ikiguzi cyo kugira ngo umuntu azabashe kongera kwemerwa imbere y'Imana. Umurongo wa 6, nuko mbona hagati ya ntebe no hagati ya bya bizima. Mukurikire neza, murabyibuka mu gice cya 4 ukuntu twabonye hari intebe y'Imana niyo iri hagati, izengurutswe n'intebe enye z'ibizima 4, kandi nazo zizengurutswe n'intebe z'abakuru 24. Noneho umurongo wa 6, nuko mbona hagati ya ntebe, nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima 4 no hagati y'aba bakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe, ufite amahembe 7 n'amaso 7, ariyo myuka 7 y'Imana itumwa kujya mu isi yose. Araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana kwicaye kuri ya ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima 4 n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama, bafite inanga z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Reka tube turi hano gatoya twongere tugire ikintu tubona. Kristo murabona yuko noneho yari amaze kugera mu ijuru. Amaze kugera mu ijuru, ajya imbere y'Imana Data wa twese, amena ibimenyetso, agaragaza yuko ibyaha abantu bakoze byose yamaze kwishyura igitambo cyabyo, agira ngo Imana yapruve, Imana yemeze yuko igitambo cye cyemewe, yuko umunyabyaha acungwe by'iteka ryose, yuko umunyabyaha abasha kongera kungwa n'Imana bigashoboka. Yesu aboneka mu ijuru yabonetse gute? Umurongo wa 6 ugiye kutwereka uburyo Kristo yabonetse mu ijuru, bitandukanye nuko mu gice cya 4 batweretse abandi bantu bose bari mu ijuru, yaba Imana Data twese, yaba Mwuka Wera, yaba bakuru n'ibizima. Bitandukanye n'ukuntu Kristo yarasanzwe ari mu ijuru mbere yuko ahaboneka. Donc mbere yuko Kristo atwitambira, ntabwo Yesu yigeze agaragara nk'umwana w'intama. Ntabwo mbere yuko Kristo atubonekera mu ijuru yabonetse nk'uwatambwe. Ari mu ijuru mbere yo kutwitambira, Yesu yari mu ijuru ameze nk'umwami, yambaye ikamba ndetse aramywa n'abamarayika.
ariko 6 byashije cya gatanu haratweretse Kristo mu buryo budasanzwe. Hatweretse Kristo ngo mbona hagati ya ntebe bya bizima bine no hagati y'abakuru umwana w'intama usa n'uwagenje gute, usa n'uwatambwe. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Ni kitwereka ko Kristo yari amaze kwitwitambira, noneho aza mu ijuru amaze kugenza gute, amaze kutwitambira. Mu yandi magambo, kuba igice cya 4 cyose cyarangiye batwereka Yohana abona mu ijuru Kristo adahari, nuko Yesu yari akiri mu isi. Igice cya 5 kitwereka Kristo amaze kugera mu isi, amaze kutwitangira, aboneka usa nk'uwatambwe. Kandi ikindi kintu batweretse yuko yari ameze nk'umwana w'intama. Murabyibuka yuko umwana w'intama nawe batanga ku gicaniro cy'ibitambo. Ikindi kintu kitwereka yuko ibi bintu byose Yohana yabonaga byari biri mu cyumba cy'ahera, bikuraho ihame abantu bavuga yuko Yesu amaze kuzuka Yesu ajya ahera cyane, bityo bagashaka kugaragaza yuko umurimo w'urubanza udashoboka, cyangwa abantu bagahita bahakana umurimo watangiye mu cya 844, umurimo w'urubanza. Umurongo wa 7, Yesu araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwiyicaye kuri iyo ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama. Deja none murumva Yesu bamugerekaje nk'umwana w'intama, byerekana ko yari amaze kuducungura, yari avuye mu isi. Bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ari amasengesho y'abera. Iki ni ikindi gihe kitwereka yuko umurimo wari ahera koko. Murabyibuka ahera hari ameza y'imitsima nayibabwiye, hakaba igicaniro cy'imibavu, imibavu ishanya amasengesho y'abera, kandi hakaboneka n'igitereko cy'amatabaza gishanya mwuka wera. Mwuka wera twamubonye mu gice cya 4, ndetse mu gice cya 5 tubonyemo n'igicaniro cy'imibavu gishanya amasengesho y'abera. Umurongo wa 9, nuko baririmba indirimbo nshya bati. Murumva mu gice cya 4 haririmbye abakuru n'abaserafi gusa, ariko mu gice cya 5 indirimbo bajya kurimba itandukanye na ya ndirimbo. Indirimbo baririmbye mu gice cya 4 ya ndirimbo ishingiye ku kuremwa gusa. Reka twongere tuyisome igice cya 4 mwumve umurongo wa 9. Indirimbo baririmbye igice cya 5 batuye ko indirimbo yaririmbwe atari nka yaririmbwe mu gice cya 4. Mu gice cya 4 baririmbaga indirimbo Kristo atarahagera, ishingiye ku kuba Imana ari umuremyi. Umurongo wa 9, igice cya 4 umurongo wa 9. Iyo ibyo bizima bihaye yicaye kuri ya ntebe ihora iteka ryose, icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, babakuru 24 bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe, bakaramya ihoraho iteka ryose, bakajugunya amakamba yabo kuri iyo ntebe bavuga bati, mwami wacu mana yacu, ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari wowe waremye byose. Igituma biriho kandi cyatumye biremwa ni uko wabishatse. Murumva indirimbo barimba ni ishingiye ku kuremwa gusa, ariko Kristo amaze kumena ibimenyetso, Kristo amaze kwerekana yuko ibyaha by'inyoko muntu yabitangiye ikiguzi. Mu yandi magambo, yemeye guhinduka mwana wacu bugufi, kuko umwe mu bakuru 24 yabwiye Yohana ngo ni intare y'umuryango wa Yuda n'ikisi cya Dawidi. Byerekana ko Kristo yagaragaye nk'ufite kamere ebyiri. None uko tureba indirimbo yaririmbwe Kristo amaze kugera mu ijuru. Haranditse ku murongo wa 9 ngo nuko baririmba indirimbo nshya itandukanye n'iyo mu gice cya 4. Barimba iyo ndirimbo nshya kuko Kristo yahageze bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana. Murumva indirimbo no ishingiye kuki? Ishingiye ku gucungurwa, ishingiye ku gakiza. Mwibuke ko mu Balewi handitse yuko mwana wacu bugufi ari ubasha kugenza gute, gucungura ibyo twanyazwe. Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyijwe, kuko watambwe ugacungura Imana mu miryango yose, no mu ndimi zose, no mu moko yose, no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe. Murumva indirimbo ishingiye gucungurwa, kandi ishingiye kugaragaza yuko mwene muntu acunguwe, mwene muntu asubijwe icyo yagenje gute, icyo yanyazwe binyuze mu gitambo cya Kristo. 11 bagiye kutwereka yuko none Kristo amaze kuhagera, ntabwo yahaje wenyine, ahubwo yahaje hari n'abandi bantu bahaje. Ndareba numva ijwi ry'amarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima n'abakuru, umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbagiza n'agahumbagiza. Bavuga ijwi rirenga bati, umwana w'intama watambwe ni ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe. Nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi n'ikuzimu no mu nyanja n'ibiriho byose bivuga biti, ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibi byicaye kuri ya ntebe n'iby'umwana w'intama iteka ryose. Nuko na bya bizima bine birikiriza biti amena, babakuru bikubita hasi baramya ihoraho iteka ryose. Haleluya. Yesu amaze kuboneka mu ijuru, nibwo n'abamarayika babonetse, kuko tubona ku murongo wa 11 ngo umubare w'abamarayika wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbagiza n'agahumbagiza. Ijambo ry'Imana ritwetse ko Kristo amaze kuza, amaze kuboneka mu ijuru. Mu yandi magambo, kuva mu isi agera mu ijuru
mbere hari mu ijuru hari Imana Data, hari bizima, hari n'abakuru 24. Abamarayika bari he? Bari bamanutse mu ijuru, bava mu ijuru baza mu isi kwakira umwami wabo, baza mu isi kwakira umutware wabo, baza mu isi kwakira umucunguzi w'abantu, baza kumuha icyubahiro, bamukora cortege nziza cyane kugira ngo Yesu abashe kwinyuramo ari nk'umuneshi. Abamarayika bose babonye yuko Yesu atava mu isi agera mu ijuru atagaragiwe n'abamarayika, maze abamarayika bose bemera gusiga ijuru risa naho ryambaye ubusa, risigaramo Imana Data wa twese, risigaramo ibizima, risigaramo abakuru 24. Icyo kirahita kitwereka ko abantu bacungwa atari abakuru 24, ko Kristo yari atarahagera ngo bamurikire Imana Data wa twese. Yesu amaze kuhagera, amaze kumena igitabo n'ibimenyetso bigifatanyishijwe, amaze kumena ibimenyetso bifatanyishije igitabo akakibumbura, amaze kwerekana ko amateka y'uko muntu yose yongeye kubumbirwa muri nka Adamu wa kabiri, ijambo ry'Imana tweretse yuko n'abamarayika noneho bari bamaze kugera mu ijuru. Iki gitabo ni igitabo kibumbiyemo amateka y'inyoko muntu. Mu gitabo cyitwa Manuscript Released volume ya 9 page ya 7 banditse ku by'iki gitabo, baranditse ngo mu kiganza cye yari afite igitabo, umuzingo w'amateka n'imigambi y'Imana, amateka y'ubuhanuzi bw'ibihugu ndetse n'itorero, kandi muri icyo gitabo harimo n'ibisabwa abakwiriye kuragwa ijuru, ubutware bw'Imana, amategeko yayo n'inama zose ndetse n'amateka y'abategetsi bose b'ibihugu. Mu mvugo ya gihanuzi muri icyo gitabo harimo amateka y'ibihugu byose, indimi zose, amoko yose n'abantu bose, kuva isi yaremwa ukageza ku iherezo. Muri make iki gitabo cyanditswemo ibyemezo buri muntu wese yagiye afata byo kwemera Imana cyangwa se byo kwanga Imana. Muri iki gitabo handitsemo amateka buri muntu wese nk'uko tubisomye. Niyo mpamvu nta muntu ashobora kumena iki gitabo. Abo mu isi bavugwa bashobora kumena iki gitabo ni bande? Enoki uri mu ijuru, cyangwa Mose, cyangwa Eliya, ntago bashobora kukimena bitewe nuko ntago bafite kamere yatuma bacungura mwene muntu. Kamere ebyiri, kamere y'Imana na kamere y'ubumuntu. Kristo wenyine no shoga kubumbura kino gitabo. Iby'iki gitabo biratangaje. Mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, page 23 mu cyigisho cyitwa umugani w'uruzabibu rw'Uwiteka, ni kuri page 148 baranditse ngo icyemezo abayobozi b'Abayuda bafashwe. Mwumve neza, tumaze gusoma Manuscript Released yuko icyo gitabo gishingiyemo ibyemezo abantu bose bafata, yaba ari abayobozi ba leta zo mu isi, yaba ari abayobozi b'itorero, yaba ari abantu ku giti cyabo, yaba ari icyemezo cya buri muntu wese kuva kuri Adamu ukazageza ku muntu wa nyuma. Abantu bose ibyemezo bafata byanditswe muri icyo gitabo, kandi cyanditsemo amateka yacu. Amateka yacu ashingiye ku byemezo dufata umunsi ku munsi. Dufata icyemezo cyo guhitamo kwa abantu b'Imana cyangwa tukarwanya Imana, icyemezo cyo gushyigikira umurimo w'Imana cyangwa kurwanya, icyemezo cyo kuba twavuga tuti ndarya iki, ndambara iki, ndagenda gutya, ndakunda na runaka, ndabana na runaka, ndatura hano. Ibyo byemezo byose dushingiye, ubuzima bwa buri muntu wese bushingiye ku cyitwa icyemezo. Mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo nimaze kubabwira, chapitre ya 23 yitwa umugani w'uruzabibu rw'Uwiteka, ni kuri page 48 haranditse ngo icyemezo abayobozi b'Abayuda bafashe cyanditswe mu gitabo Yohana yabonye mu ntoki z'uwari wicaye ku ntebe y'ubwami. Umunsi umwe icyo gitabo kizabumburwa n'intare y'umuryango wa Yuda, maze abo bantu barebe icyemezo cy'ubugome bafashe nk'uko byanditswe mu Byahishuwe igice cya 5. Aya magambo aratangaje aboneka mu gitabo cy'Imigani ya Kristo, ahise twereka neza yuko koko iki gitabo ni igitabo gishingiyeho ibyemezo abantu bagenza gute, abantu bafata umunsi ku munsi, ndetse n'icyemezo abayobozi b'iteraniro ry'Abayuda bafashe cyo kugira ngo Kristo yicwe, nacyo cyanditswe mu ki? Cyanditswe muri icyo gitabo. Ayo magambo yanditswe mu Migani ya Kristo. Enoki yanditse muri icyo gitabo. Enoki yaranditse mu 1900 ko igitabo cyari kitarabumburwa, kuko yabivuze nk'igikorwa kiri mu nzagi. Imigani ya Kristo yanditswe hagana mu 1900. Yandika igitabo cy'Imigani ya Kristo yerekanye ko igitabo cyari kitarabumburwa. Mwumve, icyemezo abayobozi b'Abayuda bafashe cyanditswe mu gitabo Yohana yabonye mu ntoki z'uwari wicaye ku ntebe y'ubwami. Umunsi umwe icyo gitabo kizabumburwa. Bivuga ngo iki gitabo cyari kitarabumburwa. Iki gitabo kizabumburwa nyuma y'imyaka 1000. Turaza kubisoma mu gitabo cy'intambara ikomeye ku cyigisho cya nyuma. Turaza kubona ukuntu iki gitabo kizabumburwa, ndetse mu byigisho tuzabireba, tuzabyiga. Imana ishimwe
ko Yohana ubwo yariraga, ubwo yabonaga yuko nta bubasha kubumbura iki gitabo, Kristo yabumbuye iki gitabo. Kristo yabumbuye iki gitabo, kandi amaze kubumbura iki gitabo, ijambo ry'Imana ritweretse neza yuko mu ijuru hisaba igitaramo. Mu ijuru barishimye ko bavuze bati noneho tubonye wabasha gucungura umuntu. Mwene muntu aracunguwe, mu ijuru barishimye. Twasigaranye ikibazo rero, ndifuza ko iki kibazo tugisubiza. Ni ikibazo kibaza ngo ko twari tumaze imyaka myinshi, ko ababwiriza benshi, ko abigisha benshi bigisha ko abakuru 24 ari abantu bacunguwe, ari abantu bazutse Kristo akimara kwitanga, tukaba tubonye neza yuko mbere yuko Kristo aza kumurika iminyago mu ijuru hari hasanzwe abakuru 24. Abo bakuru 24 ni bantu ki? Kuko ntago byashoboka ko baba abacunguwe kandi bari mu ijuru mbere ko na Kristo abacungwa agenza gute ahagera. Kandi Kristo wacunguye abo bantu akabazana nk'iminyago yo kumurikira Imana, murabyumva, aje kubamurikira Imana niwe waje abayoboye. Amaze kwiyereka Kristo, amaze kwiyereka Imana Data, akamubwira ati dore igitambo cyanjye cyemewe. Yaramubwira ati n'ikimenyimenyi cyuko igitambo cyanjye kizajya cyo kimarira abantu, dore n'abari barapfuye bazuwe ngaba. Ariko mu yaberekaga still yaberekaga Imana Data, akabereka abakuru, akabereka n'ibizima. Bivuga ngo ntago baba bakuru kandi hari n'abakuru barimo barabareba. Sinzi niba murakurikira. Reka dusome igitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose. Ni igitabo cyiza cyane, nabashishikariza kuzasoma icyigisho cya nyuma, page 537 kuri paragrafi ya 3. Tugiye gusoma amagambo meza cyane nk'uko Bibiliya yatweretse ibyabereye mu ijuru mbere ko Yesu hagera, ndetse n'ibyabereye mu ijuru Kristo amaze kuhagera. Reka dusome mu mwuka w'ubuhanuzi turebe byagenze gute Yesu kugira ngo ave mu isi agere mu ijuru. Iyo parcours yose, urwo rugendo rwose tugiye kurureba. Ijambo ry'Imana riraza kudusobanurira uko byagenze. Haranditse ngo, n'amagambo meza ndifuza kuyabasomera yose. Haranditse ngo abo mu ijuru bose bari bategereje kwakira umukiza mu bikari byo mu ijuru. Ubwo yazamukaga yararangaje imbere, maze iminyago myinshi yababohowe ubwo yazukaga iramukurikira. Murumva yuko Kristo ni wari uri imbere, ba bantu bazutse Kristo amaze kwitanga nabo bagenza gute? Baramukurikira. Mukurikire, ijambo ry'Imana rigiye kudusobanurira etape par etape ko byagenze. Abo mu ijuru bose mu majwi ahanitse batera hejuru bahimbaza n'indirimbo z'ijuru, bafatanya n'iryo teraniro rihimbawe. Ubwo basatiraga umurwa w'Imana, b'abamarayika bamugaragiye bagendaga bavuga bati, aha batuwe ikindi kintu. Abamarayika bose bari baje kugenza gute? Kugaragira Kristo. Ubwo birahamya yuko mujye mureba ukuntu dukeneye kwigabira n'umwuka w'ubuhanuzi. Abantu bavuga bati abadive ntago bigisha badakoshe Ellen White. None se twari kubwirwa n'iki abamarayika bari tudasomye umwuka w'ubuhanuzi? Umwuka w'ubuhanuzi n'utubwiye yuko igice cya 4 abamarayika ntago bari bahari, bari baje kugaragira umwami wabo, umucunguzi w'abantu, baraje kumugaragira. Batubwiye ubwo basatiraga umurwa w'Imana, ba bamarayika bose baramugaragiye bagenda bavuga bati, mbese uwo mwami nyirikuzo ninde? Ibi babivugaga atari uko babibewe uwo ari we, ahubwo kwari kugira ngo bumve inyikirizo yo guhimbaza ngo n'uhoraho nyiri imbaraga n'ubutwari, n'uhoraho intwari itsinda ku rugamba, nimukingure amarembo muyarangaze, inzugi zabo yo kuva kera muzikingure, umwami nyirikuzo abone uko yinjira. Haleluya. Nanone hongera kubazwa cya kibazo ngo ariko si uwo mwami nyirikuzo ninde? Kuko abamarayika batarambirwa kumva izina rye rihimbazwa. Nuko abamarayika bamugaragiye barasubiza bati, uwo mwami nyirikuzo n'uhoraho nyiringabo. Nuko amarembo y'umurwa w'Imana ararangazwa, maze imbaga y'abamarayika basakaza ayo marembo indirimbo yo guhimbarwa. Aho hari intebe kandi yari ikikijwe n'umukororombya w'isezerano. Tugiye kumva neza bamaze kurangaza amarembo uko byagenze. Ni bande bari mu ijuru? Kuko twumva abamarayika bose bari biziye mu isi kwakira Kristo. Ni bande bari mu ijuru ubwo Kristo yari agiye kwakira? Nuko amarembo y'umurwa w'Imana ararangazwa, maze imbaga y'abamarayika basakaza ayo marembo indirimbo yo guhimbarwa. Aho hari intebe kandi yari ikikijwe n'umukororombya w'isezerano. Ibyo twabisomye mu byashu igice cya 4. Aho hari abakerubi n'abaserafi, abo twabasomye mu byashu igice cya 6 kugeza ku 8. Abayobozi b'ingabo zo mu ijuru, ari bo bana b'Imana, ari bo bahagarariye amase ataracumuye, bose bari bateraniye aho. Aha, tubonye indi information. Imana Data yari ihari, abaserafi bari bahari, Mwuka Wera yari ahari,
hari n'abahagarariye amase ataracumuye. Ellen White yise abakuru 24 abahagarariye amase ataracumuye, ingabo zo mu ijuru, abana b'Imana. Ni nk'uko uyu munsi umuntu ashobora kuvuga ngo nitwa abahagarariye amase, urenda reka twifashishe imvugo igikoreshwa y'abahagarariye ibihugu. Abahagarariye ibihugu akenshi bakunda kubita ngo ni nyiricyubahiro, abarundi niko bajya bavuga nyiricyubahiro, abanyarwanda twe tujya tuvuga tuti nyakubahwa, umuyobozi w'igihugu, intore zirusha intambwe, stili zose ni titire z'umuyobozi umwe, umugaba w'ingabo w'ikirenga, perezida w'igihugu, then akabona kuvuga perezida w'igihugu. Murumva ni titire zimwe ariko zivuga umuntu umwe. Nkuko ijambo ry'Imana ribitweretse, Bibiliya yatubwiye gusa abakuru 24, ariko ntabwo twari tuzi ngo ni bantu ki. Ellen White bagiye kudusobanura neza, tubwiye yuko mu ijuru hari iki? Hari intebe ikikijwe n'abaserafi n'abakerubi, ikikijwe n'umukororombye, byose twabonye byashoboye kane. Ariko yongeyeho ngo kandi hari n'abana b'Imana, aribo bitwa ingabo zo mu ijuru, kandi bakitwa abahagarariye amase ataragenje gute? Ataracumuye. Ubwo tugize indi information twereka yuko abakuru 24 ntabwo ari abacunguwe, ntabwo ari abari abazutse Kristo akitamba ku musaraba, ahubwo ni abantu bahagarariye amase ataracumuye. Byagenze gute? Kadukomeze dusome. Bose barateraniye aho, abagize urukiko rwo mu ijuru, aho Lusiferi yareze Imana n'umwana wayo, abahagarariye amase ataracumuye, aho Satani yashakaga gushinga ubwami bwe, bose bari aho basanganira umucunguzi. Bari biteguye gukora umunsi mukuru w'intsinzi ye no gucyubahiro umwami wabo. Ariko akora ikimenyetso cyo kubabuza, kuko bashaka guhita baririmba, arababuza. Igihe cyari kitaragera, ubu yari atarahabwa ikamba ry'icyubahiro n'ikanzu y'ubwami, ajya imbere ya se, amwereka inkovu zo ku mutwe, amwereka imbavu zacumiswe n'ibirenge byatobowe, amanika ibiganza bye byarimo inkovu n'imisumari, amwereka n'ikimenyetso cy'intsinzi ye, yereka Imana bazukanye nawe nk'abahagarariye imbaga nini y'abazava mu bituro ubwo azaba agarutse ubwa kabiri. Murumva yuko Yesu yafashe abazutse abereka Imana Data, abereka urwo rukiko rwo mu ijuru rugizwe n'abande, rugizwe n'abantu bahagarariye amase ataracumuye, aho Satani ashaka kuzarega Kristo. Yegera Data wa twese, uwo basangira ibyishimo n'indirimbo n'umunezero y'umunyabyaha umwe yihannye. Mbere yuko ifatiro z'isi zishingwa, Data wa twese n'umwana bari bafatanyije mu isezerano ryo kuzacungura umuntu igihe yari gutsindwa na Satani. Bari barahuje umugambi mu isezerano ridakuka ko Kristo yagombaga kuba incungu y'inyoko muntu. Iri sezerano yararisohoje, ariko umusaraba yaratatse ati birarangiye. Yabwiraga Data wa twese umurimo wari usohojwe mu buryo bwuzuye, maze aravuga ati Data birarangiye, nakoze ibyo gushaka kwawe Mana yanjye, narangije umurimo wo gucungura umuntu. None niba ubutabera bwawe bunyuzwe, Data niwe wabampaye, none ndashaka kuzabana nabo aho ndi. Mbega urukundo rutangaje! Ijwi ry'Imana ryarumvikanye ubwo Kristo yaramaze gusaba Imana ibyo ngibyo, ubwo Kristo yaramaze kubaza Imana niba koko igitambo cye cyemewe. Ijwi ry'Imana ryarumvikanye rivuga ko ubutabera bwanyuzwe, Satani araneshejwe, indushyi za Kristo ku isi zemerwa mu mukunzi wayo, nk'uko byanditse mu Efeso 1:6. Imbere y'abamarayika bo mu ijuru n'abahagarariye amase ataracumuye, nanone bongeye kubavuga, bahamijwe ko babaye abera. Aho ari niho n'itorero rye rizaba. Imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye. Data wa twese ahobera umwana we, maze hatangwa itegeko ngo abamarayika b'Imana bose bamuramye. N'ibyishimo bitarondorwa, abatware, abakomeye n'abanyamahanga bamenye gukomera kw'igikomangoma gitanga ubugingo. Ingabo z'abamarayika zimwikubita imbere, mu gihe amajwi y'ibyishimo yasabaga ibikari byo mu ijuru avuga ati umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe. Ibyahishuwe 5:12 satubwira ibya ya ndirimbo yo gucungurwa. Indirimbo zo kunesha ziba urwunge rw'umuziki n'inanga z'abamarayika, kugeza ubwo ijuru rimera nk'irisabye ibyishimo no guhimbazwa. Urukundo rwarunesheje, icyazimiye cyari kibonetse, maze rusakaza amajwi ahanitse y'urwunge rigira riti ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibyicaye ku ntebe n'iby'umwana w'intama iteka ryose. Haleluya! Yesu tubonye ibyabereye mu ijuru. Abamarayika bari bavuye mu ijuru hasigara iki? Hasigara Imana Data, hasigara abakerubi, hasigara abakuru 24. Yesu amaze kuzuka aje mu ijuru bigenda gute? Yesu yaje mu ijuru azanye n'abamarayika bari baje kumugaragira, kandi arangaje imbere abantu bacunguwe, maze ageze mu ijuru abanza ku Imana Data wa twese ngo dore icyo amategeko yasabaga, dore icyo ubutabera bwasabaga nagisohoje, n'ikimenyimenyi niba ubyemeye Data, dore abona acunguye ngaba. Abamurikira Imana Data wa twese n'abaserafi n'abakuru 24. Ibi biratwereka yuko abakuru 24
ntabwo ari abacunguwe, ahubwo ni abahagarariye amasi ataragenje gute, ataracumuye. Ni abana b'Imana, ni ingabo zo mu ijuru, ni abagize urukiko rwo mu ijuru, ni abahoraho, ni abajya baza iteka mu ijuru. Iyo hari igitaramo cyangwa hari icyemezo kidasanzwe kirufatirwe mu ijuru, iteka bahora hafi y'Imana. Imana ishimwe ko Kristo yatuboneye gukiranuka ku iteka ryose. Imana ishimwe ko Kristo igitambo cye cyemewe mu ijuru, kandi Imana ikavuga ngo kubw'igitambo cya Kristo abanyabyaha babasha kongera kwemerwa imbere y'Imana binyuze mu kwihana no kwakira amaraso yamenwe ku musaraba ku bwabo. Imana igufashe muntu w'Imana, wakira igitambo cya Yesu, wihane by'ukuri, maze ubarwe gukiranuka kutaboneshwa n'ibyo ukora, ahubwo kubonerwa mu kwizera, kubonerwa mu kwakira uwatambwe uhereye ku isi. Nibyo ngusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. None ikibazo, mbese abakuru 24 ni bantu ki? None se bano bantu bagiye mu ijuru ko tubonye ko atari abakuru 24 nkuko twasanzwe tubizi? Imana igufashe kugira ngo ukomeze ukurikire ibyigisho, dukomeze tubaze ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ryiteguye kudusubiza buri kintu cyose, kuko nta muntu uzajya mu ijuru atarasobanukiwe. Reka twiragize Imana maze dusenge. Mana yacu, Mana dukunda, turagushimiye cyane, izina ryawe ryiza, izina ryawe rikiranuka rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko udukunda kandi utwitaho. Ibyemezo dufata buri munsi byandikwa muri kino gitabo. Uduhe gufata ibyemezo bizima, uduhe gufata ibyemezo bituma tuzaragwa ubugingo buhoraho. Tubonye ko iki gitabo igihe kizagira kikabumburwa, turakwinginze kizabumburwe gisanga twarafashe ibyemezo byiza. Dufata icyemezo cyo guhitamo kuruta kukurwanya. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen.